Kibazo ufite ni iki? Sigeye ituma ntanasinzira neza pe. Uriya mukobwa mukundana. Aho ngaho ikurabyishe. Uzi ko ari nkaho untutse. Oya basi reka mbihindure mbivuge ko uriya mukobwa ugukunda. Deni ifite abandi akunda. Kunda ugukunda. Sibyo. No deburara ntutse ambwira nabi ngo ni gute ngiye gwemukira bro we nyine uko igihe kwahereye useba umva nawe ngaho ntuseba ufite umutima ukomeye usuko ukomeye bimenye nyine ko mfite umutima ukomeye uraseba rimwe kabiri gatatu ariko ntubicara hasi ngo wemere icyazi gusa ni uko umpamagara mbwira ati amafaranga akugeze amafaranga se nge ninde wamubwiye ko ariyo mba nkeneye cyane amafaranga ni urukundo ariko dani ya ibyo bintu nabitekerejeho ngira ahubwo ngo wafashe icyemezo mwirukanye nibwo ya byangiraho ingaruka gute none se usanze yapfiriye hano mu nzu umukunzi w'icyo manzi umukunzi w'icyo manzi ababyeyi banjye bahora bifuza kukubona ariko nabona imico yawe mumirwa igihe bazamenya imico yawe batari myiza wakwisuyeho wahinduye umukunzi w'icyo manzi mwirukanye nibwo ya byangiraho ingaruka gute none se usanze yapfiriye hano mu nzu yanyweye nk'umuti w'imbeba agahita apfa none se mbwira uko naterura umuntu nkamujugunya hanze umva ngiye nakoresheje amayeri yose ako ibaza umukobwa utajya usohoka mu nzu kandi ngiye ntabwo najya azanayigwamo rero ntabwo najya nirirwa mu nzu mpanganye n'umuntu kugira ngo yibeshye gatasoke hanyuma mfunge umva ni ukuvuga ngo uyu mukobwa sinzi kuna uzabigenza gute yirirwa mu cyumba ubundi nta nubwo yari inzobe kuriya kubera kudasoka urabona ko yabaye inzobe urumva ibaze noneho nge nirirwa ahangaha ndeke kujya guhiga iyi nzu nazayishyura iki nge nirirwa nshungana n'umuntu ko asohoka kugira ngo nanjye mfunge yarambye ati wibeshye gatoya ukankuraho ngo ugiye kunsura navuze induru nkavuga ko mfashe ku ngufu twumva ngiye byaranyobeye kandi nakubeshye kugeza ubu ngubu ngiye mfite umukunzi mfite umukobwa nkunda urumva kandi umukobwa nkunda ni umukobwa w'imico myiza inama rero ngiye nakugira yihuse cyane hafi no kumujyana mu rugo reba uburyo ibya Karine byo tunabyibagirwe ndumva ibya Karine byo nzi ndumva nabifite mu mutwe umva pe ndakubwiza ukuri niba wumva ushaka ukunda ubuzima bwawe uraya mukobwa mwirukane nutamwirukana ariko uri murambwira ngo mwirukane nago uri kumbwira ngo unkoreshe ubuhe uburyo nawe uri umugabo uzaba ushaka ubukoreshe uburyo bw'umugabo ne urabiza kenshi no gufata umuntu ukajijwa hanze ariko yarambye tugaruraho guke mvuze urusa kandi udonuranye n'abantu bahita bamfata ngo okay reka ngo ucike rero reka ngende nacyo ariko merci kuri iyo nama nubwo ntabwo ugerageze ubitekerezeho ndabitekerezeho sibyo sawa turi sawa merci kandi ujye uransubura nzajya ngusubura nta kibazo oya nta mpamvu yo kwanga hari urwangano tubashyiriye nta mpamvu ikibazo kumva ntakunze uyu nta kibazo mfite kinini
Yaragiye yitsimba inyuma y'inzu mbere yo kwinjira abeshya ngo ajye kuri toilette arangije se wa Dani amufata ari kuri tumura ibyo bintu ni ukuri cyangwa ari ibihuha wabikuye wowe ngiye Dani yaranyibwiriye ati niko byagenze iwabo n'abantu beza abandi si uretse Debora niba komplika ari ibyo na Debora ntabwo bavuga ko ari mubi Ino byo kwigunca intege ubwire se nabyose nagushyigikiye ngomba kubikora siko bara amaramaje eh ibyo ni cyumba cyaka papa uyu munsi impamvu nakubwiye ko ndibuze gukureba hari ikintu nshaka tuganire muri ino minsi ndashaka kugira ngo njye mfata umwanya tuganire ariko ninabyo bikwiye kugira ngo Ndaza ngo utaganiye na se ntabwo amenye ibyo sekuru yavuze. Yego. Ndashaka ko hari abantu bagiye bari bazaza hano mu minsi iri imbere. Kandi ni vuba cyane. Ndagira ngo mu mwamfasha mukazategura hano hantu. Kandi kindi mama nawe akaba hari. Bo. Wa turagerageza kumutumaho turebe. Ariko se konfite amatsikora abo bantu ni bantu ngira ngo nago nahita mbakubwira kuko ndashaka kugira ngo kabe nka gaseke gapfundikiye yabi ni bavuga ngo ni surprise rero ni surprise nago nshaka ndetse na ndashaka kugira ngo byibuze uzabibona uwo munsi gusa n'abashyitsi urabiteganya ryari ha
ngira ngo nimugoroba ariye nagaruka nkakubwira umunsi ako ni vuba cyane ni vuba cyane pe nago bizarenza iminsi ibiri minsi ko dushobye kwasura nawe dutumaho nyoko mama yaza kubera ko yari kuzarata nyine papa ndifuza ko mama yaba hari ko mama dahari oke ntacyatuma bataza ariko nabo bwabo kose bifuza no kumubona yes barabaje bagasanga nawo hari nyine oya urakora ko kose azaba hari donc azaba hari nguko twagize imana inzira zikaba zisa nkaho zabaye nyabagendwa zafunguwe nta mabataza gusabije abaye ikintu ari ikintu wowe ikintu wankorera ukubwira nanjye nzasha ukuntu nohereza Deborah aze asukure hano ariko ndabona nani birenze naremi yahakora no gusukura hatre bize bakayisukura neza kayahandura hano wasanzwe hari isuku uretse ko nyine bamugani iyo hari ibintu nyine bidasanzwe none abantu bashobora gufata umwanya bakagira ukundi batunganya neza kugira ngo bagaragare neza gusumbya kugira bigaragare neza so rero urabona urya urugo no rugendwa sebyo urugo no rugendwa urugo rwashuragendwa ariko izi se ndabizi uza gukiri bato bagendaga twakira abashitsi benshi abarara abagenda gutyo yego kandi ikindi ndagira ngo umenyeshe ko rwose nutangire kuba wakeka ibindi nabashitsi beza pe ni nabashitsi oya mbona va ni ibintu biteremwe amahane bikatarimo intambara nge numva nta kibazo gusa nuko mbona ari ngombwa kugira ngo bagire niba nta ntambara niba nta mahane nta kibazo nta kibazo rwose karibu rwose mboreka noneho ngende nari mfite kagahunda gato gusa nkwijeje ko ni mugoroba ndi bugaruke nakugira umunsi nyirizina umunsi bazaza ariko umbwire natwe tuzabitwe twiteguye uwo munsi ere kuzabaho gutungurwa noneho ndibuze kukubwira umunsi nyirizina bafasheho icyemezo cyo kuza kandi bizagenda neza ndaba mpari nta kibazo ahubwo nyine turongera mu kanya nijoro narose inzozi zimeze zitese narose wowe nadani nyine ubukwe bwanjye bumeze neza turimo bukwe twishimye twambaye neza nyine ibintu bishyushye ku mpande zombi kandi nta muntu babaye ibintu ari bien ariko ngo ubukwe bwahise bupfa tubwijwe n'iki se demi yaje gukora bwanjye gusa ngo yabwije ute rero urabizi ko remi ku rusengero ari wucomeka niwe ushinzwe ibintu by'ibyuma yagiye arabicomora kandi ngo hari nijoro bwije ubukwe butabuhagarara gutyo tubura n'umuntu n'umwe udufasha ngo abiducomeke kuko remi niwe muntu wenyine uzi gucomeka biriya bintu ubukwe bwita bupfa neza umva nababaye wese ukanguka nguki ahubwo naje gutekereza ko izo nzozi zanjye zihuye n'ibintu byambayeho ntibese kandi tugire gutya njye na remi dutege dushyiraho intego uzi ngo twategaga ikirere umva njyewe nemezaga ko ubukwe buzaba remi we ubwo akabakana akavuga ati nta bukwe bwayo makire natani buzataha byantungura rwose turandikirana urumva ni nk'ideni uretse wandikiranye n'umuntu aba ari deni umva twaraburanye pe ibazano byageze aho kwandikirana impapuro twese ayo mafaranga nangahe kandi ko nta kazi ufite ntako mfite nyine niyo mpamvu nshaka kugira ngo ibintu byacu bibe seriye kurushaho ibaze 250,000 ku muntu nkanjye udafite akazi urambwira ko ayo mafaranga nayakura hehe urumva rero sinshaka gusaba imakire rero urabizi pe ibi bintu nabirwanyeho igihe kinini byaneranyije na musaza wanjye remi ntitukivuga rimwe dani nawe bigitangira ntabwo twumvikanaga ariko nshima ko ubungubu basi turi kuvugana sibyo urabona ko ibi bintu nabigizemo uruhare runini cyane ndakwinginze ntuzansebye remi hariya remi
demiyansebya demiyansereza usuko byatuma mva mu rugo nkajya handi hano nkajya muno mu ntara nkajya nkagenda nkava mu rugo neza neza shaho makristiana urabiswe inshuti yanjye ndagukunda pe uri umukobwa mwiza mu rugo dukunda pe ndagirango ibi bintu turimo bizagira iherezo ryiza cyane we gutera ikibazo uhikeze nakubyara nabo natuma useba w'umurerebwa ko n'ubuda none asigaye anyumva nsigaye aza nkamukuramo inkweto imyenda urumva ibintu byaroroshye urumva rero ngomba kurwana uko bishoboka rero kugeza naho ujya mideni kubera njyewe oya nta kintu cyatuma nanjye ntaguhesha ishema wewe w'umureme agomba gutsindwa akama 250,000 kuko najya kumurega nuno nanjye nsinzwe yajya kundega nanjye byambabaza noneho nanjye ubuse nacu imbere y'ababyeyi banyu ubuse noneho remi nazamukizwa n'iki njyewe dore ka nanjye ngakube hapa ntugire ikibazo byibuze wowe niwe muntu untera imbaraga nzi ko tuzabigeraho kandi nicyo kibazo mba nkubwira buri kimwe kugira ngo dufatanye dutsinde ndashaka ibintu biva mu nzira mukabana mukishima kuko inzozi zanjye zikaba impamo ariko reme nta apartment impamo zo kuremya za kabyica oya ehe reka reka ubwo no kujya tuvuga mu izina rya Yesu buri munsi buri munsi oya ntago namukubwira ni surprise koko ngo nanjye bimbe yo surprise namatsiko uzingira koko wangiye ndese niyo namukubwira kutamu nyine mwahuye gute nyine mfite amatsiko nyine nge ndumva ibyo nyine byahubwo twabireka hanyuma cyakwanshura kukubwira no wi Kigali avuka Kigali se cyangwa avuka mu ntara akaba avuka mu ntara ariko abaye Kigali igihe kirekire gusa ni muri babakobwa akunda nge ndamutegereje burya hari ukuntu yuhuye n'umuntu amaraso ahita connecta yashoboka reka ndategereze turebe gusa mfite amatsiko ibaze ariko ubanze no kumbwira izina rye oya oya ntago namukubwira ushize ngo niba wari wambwiye niba wambwiye rimwe ntago mbyibuka nabyo mbyibuka oya bamwita oke bamwita Nicole umukobwa mwiza cyane rwose bafite n'izina namwita Nicole kandi ikindi urabona ubundi baca umugani ngo ibuye ryagaragaye ibarikisha isuka sibyo kandi umutugomba nge ubundi akenshi nkunda kwigira ku makosa banarakoze mfite ikibazo pe none se ko ntagiye gishize kinini uriya mukobwa guhemukiye yego nibyo pe niko nawe ndashaka gusa nasana umutima wawe ariko se ko byihuse cyane urabona impamvu byihuse ubundi urabona iyo umuntu amaze gukomereka igisebe bacyomora kikiri gishya ntabwo igisebe cyamara umwaka ngo ubone kucyomora ashobora kuza akajyamo kanseri nanjye mutima wanjye warakomeretse ndashaka kuhomora rero hakiri kare ndashaka rero kureba umuntu nyine nakoze nongeye nzamuhemba kuko ndabizi ukuntu wari umeze mu minsi ishize usabineye congratulations kabisa kabisa gusa ndacyafite amatsiko uburyo tuzamwakira ahangaha ndashaka kumva uburyo avuga nyine mfite amatsiko y'umuntu ugiye kutubyara ugiye kubyarira papa kwisukura gusa hari ukuntu nicara nkumva ncitse intege ariko nari umutima ukambwira ati komeza uhatane ncika intege ntavuga nise abaye nkugeje yanga bakamwanga nabigenze ate koko si bamwanga gute baramwanga gute ubundi gusa biramutse bibaye nakubeshye mugeje yanga mu rugo bakamwanga gute usibye ko unkurikije ukuntu ameze ntago bazamwanga niba na papa na biriya bitekerezo bafite byo ngo byayimakire ngo ise wa makire ngo pasta yari yangwa ibiki ndabizi uriya mukobwa bakimubona azatanagura intekerezo zawe ndumva ariko ari umukobwa gusa ikintu nge nakubwira
ndanarega bira byo kwanguzanya umukobwa baramwanze nago bikibaho byo mu muri ramwe ndanarega ni njya kera ngewe dore kintu ikintu ngewe mfana n'amatorero y'iki gihe nuko akigendera ku cyo bita ari ikintu ubundi bita mu gifaransa doctrine ni ibintu umuntu abantu bagenderaho baba barafashe nk'amahame yabo bihimbiye bakabigenderaho ku buryo iyo gutatiriya iyo doctrine buko ari nkishyana rero amatorero y'iki gihe mwasinze kabisa niyo mpamvu ngiye kanze mwumbwire sibyo pinchi nege nuko ko azaba meze kose ngiye nguye kugushyigikira kuko ngiye rumva twebwe turi muri generation cyane ntabwo turi mu bibiri ya bintu bya kera bya kera kera bakuzaniraga umukobwa ni muziranye kera habaga n'abaranga muze mupfu ngo mupigate birangira ariko ubu ngubu umuntu afite amahitamo mbese bimeze nibi nakunanira bikunanire urugo ruzakunanira ari wowe rurane ubundi runanire mvuge ati urugo rurananiye ako tekereza noneho bakuzaniye umukobwa mukananirana wagiye uru blaminga ababyeyi niyo mpamvu nyabona ndakwinginze mufashe ukomeze mumfashe gutegura hano hantu hano hantu urumva ndahategure neza niyo mpamvu I'm sorry impamvu ndi kwanga kumukubwiraho cyane nabonye isomo ubushize ukuntu nagiye nkakubwira Karine umukobwa ubyibushye nkakubwira ibiki n'ibiki asha prince jewe mfite gahunda yindi yindi kabisa ibintu ngiye gukora ubu ndumva nakwishakira undi mukobwa ko urukundo rumaze kumbabaza cyane gusa urumva gushaka ni uko byo biri priorite bintu ngiye kubivamo dore uka tuganira umbwira ngo urashaka abana bawe none abana bawe ugiye kubareka ushaka undi mugore cyangwa undi mukobwa sinzi ukuntu nabyita ngiye ushaka undi mukobwa dukundana kandi ndumva ahubwo nanamubonye ntabwo biri bungore cyane sure wahisemo gukunda face mbese kwa abana nababuze Karine nkaba naramubuze urabona ntabwo umuhungu w'umupaka njye numva yitekereza ari ugushaka abana bawe ahako se ahongeze n'amatsiko abana sibwo nkabashakira he uwo mukobwa nyine abana amaze iminsi nshaka nahize sinzi njye numvaga nyine gushaka priority ya mbere gushaka abana bawe then iyo ukazakaniza ariko niwe ushaka n'uwo mukobwa ntabwo mbiza wongeze n'ayo matsiko nyine amatsiko y'ikizi yo kumenya umukobwa se umukobwa wawe ugiye nyine kwipasa umukobwa rero njye nshaka gushaka kandi nshaka ko tubyihutisha oya mu rukundo ibintu bigenda gake gake ariko rikata ibyo ni iby'abana mani wowe urashaka kugwa mu pa se turi abadoresa ibyo ni iby'abana uri umuntu w'umupapa ndanakubaha ariko mbwira uwo mukobwa se ya ndashaka gushaka umugore kandi namubonye wagize amatsiko ariko byatari kamukubwire si byo si ujya kwa Dani Dani ni inshuti yanjye cyane ujyayo Dani nubwo uyu mu yakurangiye se tonda ariko wikwirukanka abantu buriya sinzi niba uzi umukobwa wa kwa Dani ntabwo umuzi uravuga se Imakile uriya mukobwa urabona ko yababaye ipana mba mbona twahuza kubera yuko nanjye uburyo nababaye twese twahuza kabisa kandi tukubaka urugo rwiza byatari kubera ko uburyo mba mbona ameze nta mbaraga afite ntaki bigaragara ko danamupfusha ubusa kandi ngiye mperutse no kuganira na Dani ndamubaza ibye n'uriya mukobwa arambwira ati wapi ati habe na zeru n'igice mukunda ngo bigaragaza yuko Dani nta gahunda bafitanye ngiye wereka profite mpite mumukuraho sibyo byiza buriya ni ukuvuga ngo wowe washimye Makire none se reka nkubaze uriya mukobwa ubona atavamo umugore mwiza uri serious usobanura naje gukina hano
ani mu kibuga none se mwana kwakererewe iki kwakererewe gute soye he uri aye makina harundi bakundana Imakire yambwiye yuko akunda Dani kandi Dani ntamukunda ntabwo ari Dani Imakire ntabwo ari Dani rero undi bakundana ni imyere ku rukundo azanga Dani uvuri beshe reka ngo ninde se bakunda na wundi uramuzi ndamuzi cyane ninde mukunzi w'icyo manzi ababyeyi mukunzi w'icyo manzi ababyeyi